Iso ni wowe kano kantu. Ntabwo ari wowe kagure ko. None ninde wakuguriye? Ninde? Kira uramwishe. Nongeye kubasuhuza mwebwe inshuti zacu mudahwema kutwereka ko muba muri kumwe natwe mu biganiro byacu bya buri munsi. Munyemerere tuganire k'uyu mugabo w'Umunyarwanda. Urabazi. Ushatse kuvuga ngo ndi indaya se koko? Nambaye gutya? None ubu twabatanyiriza he? Wowe n'indaya twabatanyiriza he? Indaya zijya gutega mu muhanda cyangwa se? Hanyuma wowe? Hanyuma njyewe ndi umwana w'umuntu. Umwana wo mu rugo wambara gutyo, umwana w'umubyeyi ufite se na nyina, ufite so na nyoko, urabafite? Ndabafite. Ubwo urumva ishema bafite ko bafite umwana uri kugenda yambaye ubusa mu muhanda ari irihe? Kandi ari papa wanguriye kano kantu. Ni so wari kugurira? Ni papa wakanguriye. Iso ni wakuguriye kano kantu? Ndagusubirishamo, iso ni wakuguriye kano kantu? Ntabwo ari wowe wakanguriye ko. None ninde wakuguriye? Ninde? Kira uramwishe. Ni imwe yabaye, ni imwe yabaye, twagiye. Komerezaho, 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 ni imwe yabaye, twagiye. Ni umugabo wavuga ko nyine yaje kwinjira muri sinema nyarwanda, akabasha kuyihindurira umujyo cyangwa se akayiha indi formula. Wavuga ko yagiye nyine ayiha noneho uburyohe bugiye bwihariye tugenda tubona mu bihugu byagiye bitera imbere, nka za Nigeria n'ibindi bihugu nyine bavuga ko biri mu nzira y'iterambere rya sinema igaragara nyine, ubona ko ifite icyerekezo. Niko uyu mugabo yaje asa n'ubigenza, ubona ko sinema yo mu Rwanda noneho itangiye kugiramo akantu k'uburyohe ndetse n'ak'ubuporofesiyoneri nyine k'abanyamwuga nyine, ubona ko ari aba actors bashoboye kandi bakora ibintu biryoheye buri wese. Iyo ubirebye ubona ko nyine ari sinema koko iba igaragara imeze neza muri rusange. Reka tugaruke ku bintu byiza wavuga ko uyu mugabo Niyonshuti Yannick, benshi bazi nka Killaman, yagiye akorera aba actors cyangwa se abakinnyi bakinaga filimi nyarwanda cyangwa se n'izindi filimi zigiye zitandukanye, bakaza kumera nk'aho basubiye inyuma cyangwa se bajya hasi. Ariko uyu mugabo ugira umutima w'urukundo akaza kongera kubagarura mu gakino. Uyu mugabo yagiye areba abakinnyi bo hambere nyine bagacishijeho, gusa mw'iki gihe batakigaragara cyangwa se bisa n'ibyanze, aravuga ati: "Reka nongere mbagarure, twubake sinema nyarwanda y'ubumwe, ya sinema nyarwanda ifite n'urukundo muri rusange." Uyu mugabo niko yabikoze, aragenda agufatira bamwe mu bakinnyi bakinnye hambere, abagarura mu mukino cyangwa se muri sinema nyarwanda, abakinnyi twakunze kera, gusa nyine ibihe bikaza guhinduka tukageraho tukababura. Ariko uyu mugabo rwose wavuga ko ari umugabo ugira urukundo rwinshi, niko umuntu yavuga, kuko burya umuntu ubasha kuzirikana abamubanjirije akabibuka ni umuntu wavuga ko nyine ureba kure, ufite nyine n'ubwenge muri rusange, kuko ntabwo ari ibya buri wese, kuko si we wenyine wavuga ko nyine ari we mu actors ugize, ariko ni we wabaye uwa mbere mu gutekereza icyo gitekerezo cyo kugarura bakuru be cyangwa se abamubanjirije muri sinema nyarwanda kugira ngo bubake ya relationship muri sinema nyarwanda. Nibyo, urukundo rurafasha. Urukundo rurafasha burya, ahantu hari urukundo ndetse n'ubumwe ibintu bigenda neza. Nibyo tugenda tubona rero, urabona ko rwose yagiye agarura abakinnyi ba Fabiola, agenda agarura rwose abakinnyi twagiye dukunda kera ba Nyagahene, n'abandi benshi niriwe ndondora ahangaha. Gusa icyo umuntu yashimira uyu mugabo n'ubufatanye ndetse n'urukundo muri we agira, kuko njyewe kino kintu cyaranshimishije kubona nyine agitekerezaho akavuga ati: "Reka nongere ngarure abakinnyi nyarwanda basa n'abazimye." Nongere mbagarure mu mitima y'Abanyarwanda, kuko nibo badufunguriye amarembo. Ako kantu agatekerezaho gashimisha n'abatari bake rwose. Urabona ko sinema nyarwanda nizamo urukundo nk'uru rw'uyu mugabo, sinema nyarwanda tuyiteze kuzagera ku yindi level kuruta ahangaha iri, kuko burya nk'uko nabivuze, ikintu cyangwa se ibintu iyo birimo urukundo n'ubufatanye, ibintu birushaho kugenda neza. Uyu mugabo si ibyo gusa agenda akora, hari na page zo kuri Facebook cyangwa se andi ma channel agenda afungura, akagenda anyuzaho sinema z'Abanyarwanda zigiye zitandukanye, nka page yitwa Urumuri Media Entertainment yo kuri Facebook. Wavuga ko ari page ye agenda acishaho uduce nyine twa filimi nyarwanda kugira ngo abantu barusheho kumenya sinema nyarwanda. Agenda afata nyine séries zigiye zitandukanye akazicishaho kugira ngo ababasha gukurikirana iyo page yo kuri Facebook bazibone, babone, ndetse mbese muri make wakita ko ari nk'ihuriro nyine rya filimi nyarwanda muri rusange. Uyu mugabo ni umugabo w'agaciro, ni umugabo w'agaciro. Impamvu ngiye mvuga ko ari umugabo w'agaciro cyane cyane n'icyo gikorwa yatekereje, icyo gikorwa yatekereje cyo kugarura abakinnyi twagiye dukunda mu bihe byashize, agatekereza rwose kubagarura mu mukino cyangwa se muri filimi nyarwanda kugira ngo bongere bagaruke ndetse bagire n'ubuzima, kuko bamwe muri bo wavuga ko ubuzima butari bugeze ahantu heza, wavuga ko nyine byari bitangiye byanga. Ariko uyu mugabo wuje urukundo aza gutya kugira aza kubatekerezaho, akora igikorwa cyiza cy'indashyikirwa, avuga ko ari igikorwa cyashimishije abantu muri rusange. Uyu mugabo reka tumushimire rwose. Uyu mugabo niyo nshuti Yannick Killaman. Ndabashimiye namwe mwese mwabanye natwe, mbibutsa gukora subscribe. Mukomeze mugire ibihe byiza. Ciao ciao.